amakuru agezweho ari kuvugwa mu gihugu cy'u Rwanda ni nama ikomeye cyane yabaye atangiye amahugurwa y'ingabo za yase zitabararaho aho rukomeye birumvikana nyine n'abasirikari bagomba guhabwa ubumenyi budasanzwe kugira bajye gutabara aho rukomeye tujye kuza kubigaruka muri aka kanya cyakora kujyana mu burasirazuba ari gukusanywa amafaranga n'ibiribwa byo gufasha abahuye n'ibiza ngo ayikaze Umuyobozi ushinzwe ibikorwa byo kugarura amahoro mu ngabo z'u Rwanda Brigadier General Jean Baptiste Ngirunsanga yatangije amahugurwa y'ingabo z'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba zishinzwe kurwana aho rukomeye na amahugurwa agamije kwiga uburyo bwo kugarura amahoro mu bice birimo umutekano muke Integrated Peace Operations Course yatangiye ku nshuro ya 13 kwa 7 Gicurasi 2023 amahugurwa akaba agomba kuzamara igihe kingana n'imisi igera kuri 7 birumvikana ko azaba aramugurwa akomeye kandi agomba kuzavanwa amasomo azagira icyo afasha azamara imisi 5 ari kubera I Kigali tangiye gutaka 7 Gicurasi azamara imisi 5 nabwo ari 7 yateguwe kuvatanye bwa Ministeri y'Ingabo z'u Rwanda binyuze mu kigo cy'igihugu cy'amahoro Rwanda Peace Academy n'umunyamabanga bw'umutwe w'ingabo za yase zishinzwe gutabara aho rukomeye Eastern African Standby Force ASF Kuri inshuro aya mahugurwa yitabiriwe n'abantu 34 barimo abayobozi mu ngabo abapolisi n'abasivile bo mu bihugu bitandukanye birimo Rwanda, Burundi, Comore, Djibouti, Ethiopia, Kenya, Seychelles, Somalia na Uganda agamije kongerera ubumenyi abo muri izo nzego ku bijyanye n'ingamba bafata mu gihe baba bahurijwe hamwe mu butumwa bwo kugura amahoro mu gice runaka Brigadier General Ngirunsanga yagaragaje ko yishimiye kuba inzego za gisirikari polisi n'abasivile bateraniye hamwe bari kwiga uko bahangana n'ibibazo by'umutekano muke ushobora kuba mu gice runaka bafatanije ati aya masomo azagira uruhare mu kongera ubushobozi bwo gutegura no gukorera hamwe tutibagiwe guhanahana amakuru uko bashobora koherezwa mu butumwa bw'amahoro yakomeje avuga ko abagiye guhabwa ayo mahugurwa azarangira kandi bafite ubushobozi bwo gufata ingamba zihuriweho mu kugara amahoro ku rwego rwo hejuru ku buryo bazaba bagomba kuzuza inshingano zabo mu butumwa barimo neza mugaba w'ingabo za ASF Colonel Ibrahim Mohamed yagize ati ingabo za ASF zihora ziteguye gutabara aho rukomeye nk'ubu abayobozi hafi ya bose bahawe masomo bari kuyifashisha mu butumwa kugara amahoro muri Somalia uturi kubigisha guhora biteguye mu gihe haba ikibazo bagakenerwa bajya gutabara umuyobozi muri polisi y'u Burundi Colonel de Police Bahufise Telance yavuze ibihugu byose ngo bisanzwe bifite uko bitangamo ayo masomo ariko ngo kuri ubu buri gihugu kizatanga bunaribonye bwacyo ntabwo abusanye n'umuyobozi ushinzwe ikorwa mu nyaragutabara mu ntara y'amajyepfo Major Alex Tumwine wavuze ko amasomo nkaya abari ingirakamaro kuko abantu bo mu bihugu bitandukanye baramutse badahurijwe hamwe byagorana kugara amahoro mu buryo bworoshye uyu muyobozi wagiye muri ubutumwa mu bihugu bitandukanye biribo Sudani mu ntara ya Darfur na Sudani y'Epfo yavuze ko uyu ari umwanya mwiza wo kwiga uburyo bwo guhana amakuru kuko ituma nari cyo kibazo cya mbere abari mu butumwa bagira ku buryo iyo gikemutse bifasha gukora ibyo uyu murimo cyangwa se uyu muryango ushinzwe mu gihe gikwiriye East African Standby Force yashinzwe muri 2022 aya mahugurwa yateguwe ku bufatanye bw'ingabo za Finland zahizwe mu kigo gishinzwe gutanga amasomo kugarura amahoro Finnish Defense Forces International Center FINSET ari nacyo kiri gutanga aya masomo I Kigali umuyobozi wa FINSET Lieutenant Colonel Niklas von Bondsorf yavuze ko mu myaka 13 bahaye ingabo za ASF ubumenyi mu kugarura amahoro mu bijyanye n'imirongo migari ya Loni kuri ubu rero bakaba biteguye gutanga amasomo akomeye cyane kuri izi ngabo ku buryo zizajya kugarura amahoro aho bikenewe zifite ubunararibonye ndetse n'ubumenyi budasanzwe ku buryo nta kibazo kizavuka bagiye kugarura amahoro ahubwo ibintu byose bizagenda neza binajyanye n'ubumenyi bagomba kuba bafite Munara y'Iburasirazuba
ubuyobozi bw'intara bwatangiye gukusanya ibiribwa ndetse n'amafaranga byo gufashisha bamwe mu baturage bo mu Burengerazuba, Amajyepfo ndetse n'Amajyaruguru baherutse guhura n'ibiza bigahitana abaturage 131, mu gihe abandi benshi byabakuye mu byabo. Nibiza byabaye tariki 2 ukira ku tariki 3 Gicurasi 2023 byahitanye abantu 131, inzu hafi 2598 zarasenyutse, imihanda nirangirika, imiyoboro y'amazi y'amashanyarazi ndetse n'amashuri arenga 50 byose byarangiritse, ku buryo hakenewe miliyari zisaga 130 z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo ibyo byose bisanwe. Mu rwego rwo kwishakamo ibisubizo no gufasha ababaye, abo mu nzego zibanze mu ntara y'Iburasirazuba baragukusanya inkunga yo gufasha abababaye cyane. Ni igikorwa kiri gukorwa ku bushake, aho buri wese ari kwiyandika bitewe n'icyo afite kugira ngo afashe abababaye. Guverineri w'intara y'Iburasirazuba Gasana Emmanuel yavuze ko iki gitekerezo cyahereye mu bayobozi bo mu nzego zibanze, abikorana na za koperative nini bafite ukwishaka mu bushobozi bwatuma bafasha abaturage bahuye n'ibiza. Ati "Muzi ko mu minsi ishize twagize ibiza kandi bikomeye, twaburiyemo abantu bacu cyane cyane mu Burengerazuba no mu majyepfo y'igihugu cyacu, nabo twabibona ngo twicare. Icyo twakoze mu buryo bw'ubushake n'ubwumvikane nta gahato, intara irimo kureba abayobozi, amakoperative n'izindi kampani nini, twumvikanye ko hari icyo twakora tugatabara abari mu kaga." Guverineri Gasana yakomeje avuga ko bahereye ku bayobozi n'amakoperative manini, avuga ko mu minsi bazaba bamaze kwegeranya icyavuyemo kugira ngo bagishyikiriza ababishinzwe babigeze ku baturage bari mu kaga, kandi ntabwo bizatwara iminsi myinshi. Amakuru ahari ni buranga abayobozi bo mu nzego zibanze bari kwishakamo miliyoni 20 kongeraho ubundi bufasha buzaturuka mu bikorera, harimo amafaranga, ibiribwa ndetse n'amakoperative y'ubuhinzi azatanga hafi toni 80 ngo z'ibiribwa birimo ibishyimbo, ibigori n'umuceri n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi. Ibi byose ngo bishobora kuba byabonetse mu cyumweru kizatangira cy'8 Gicurasi, no kuba cyumweru cyatangiye none 2023 kugira ngo bihite bishyikirizwa Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi kugira ngo ibigeze kubahuye n'ibiza mu ntara y'Iburengerazuba Amajyepfo n'Amajyaruguru byongere ku bundi bufasha buri gutangwa bwo gufasha abahuye n'ibiza, dore yuko nabo batorohewe aho bari, ibikorwa remezo byabo, ubuzima byinshi byarangiritse, yewe n'ibyo kurya kuri ubu ni njyankujye kuri bo kuko imirima yabo amazi yarayimanukanye, nta kintu na kimwe cyasigaye. Niyo mpamvu ari gushaka uburyo bwo kubatabara ndetse no kubafasha tarabuze umuntu yabuze ibintu. Birumvikana rero n'umutima ngo w'ubutabazi uri gukorerwa mu ntara y'Iburasirazuba ngo ushyirwe mu bikorwa, hanyuma mu ntara y'Iburengerazuba Amajyaruguru n'Amajyepfo barebwe ko hari icyo bafashwa muri ibihe bitaboroheye. Ndagushimiye cyane, ikomeze kugira ibihe byiza. Shalom.